Yafashwe jefu. Yewe, ndayariye we! Byagenze bite? Sha, ndayatsindiye mwa, ye baba we! Izihe zari zakinnye ze? Napoli nimugoroba yari iri gucakirana na Venezia, ndayariye we, ariko uze. Byagenze bite nese se? Wari washyize ahangahe? Wari Oh, washyize ahangahe? Yambwira ngo ukubite shuwadi wowe niba ufite ibiceri, ubundi umwereke. Yewe, nyine banza umbwire iyo pari wakoze bimeze bite? Ndakubwiye ngo urikoreye ipari y'10,000, none amafaranga 500,000 ndayacakiye wedo. Cyamaye nka data, 500,000 washyizeho? 500. Washyizeho 10,000? 10,000 byonyine. Ahubwo reka nkwibwirire wowe. Noneho mu kanya Liverpool igiye gukina, niba ufite ibiceri nta kuntu twagira nyine wowe Liverpool irakina. ukagukubita shuwadiri. Liverpool irakina n'iyihe? Igiye gukina na Tottenham. Liverpool irakora ishumi. Liverpool yo wahita unayapangira. Numvise ngo irakubiye muri iyi minsi wakinye. Ba bakinnyi bose b'abahanga niho bibereye. Ikibazo rero ni kimwe, nta kintu mfite muri iyi minsi. Amva amaswera ndagaswi, mwagiye mureka imikino, ariko nta kuntu se wariho akantu uteza ubundi tukizamurira? Agakira kandi Liverpool 10 ndamutse nteretseho nk'50,000 Liverpool. nahita ndya nka miliyoni. Mwana we, miliyoni. Kirasha. Wareka kujya uba mu mugondero nk'ihene ndagasi. 50,000 uhita ndya miliyoni. Wazajya utaha mu nzu nziza. Liverpool waryo iratangira, match iratangira ryari? Saa 12. Saa 12, ubwo ubwo bivuze ngo saa Kandi none aha turi saa 9, ubu ngubu wowe utinze byaba byarangiye. Ndebe ngiye gutekereza se ubundi wateza telefone yanjye na muri sure deal ya danger wakintu. Yewe ye, gutya nayapangiye ahubwo. None se iyo telefone yanjye mfite ntabwo wayigura mw'ayo mafaranga umaze kurya? Umva umuswera ndagasa, njye nayapangiye, ngiye guhita nyakubiteho noneho. Sha, ndakize, birarangiye. Nanjye iyo deal ntabwo yancika, ahubwo merekeza njye kureba telefone mu rugo, duhite dushaka umukiriya nonaha. Uzarebe ko ngewe nzongera kwirirwa nkubitwa ngo naciye igitoki cy'abandi. Wowe haguruka twigendere nkwikubitire sure deal. Reka mpaguruke tugende, merekeza tujyane mu rugo man. Mwaramutse neza. Komere, mukomere. Mwakoze kwitabira ubutumire bwacu. Gusa rero nta bintu byo gutinda hano, ni kugira ngo dukore ibyo byatuzanye vuba tujye mu kandi kazi. Ngo murabona hano hari ikibazo cyegereje urubyiruko cyo kubetinga. Naje hano ngo nabatumijeho ngo tugikemure, ariko ntimwibaze impamvu natatumije inama y'umudugudu ngo bose baze, kuko hagaragaye ko abavandimwe banyu ari mwe mukomeje kugenda mushishikariza urubyiruko kubetinga. Rero natumije hano ngo mbanze mbigishe, mbabwire ukuntu ibyo bintu bidindiza iterambere ry'urubyiruko, noneho namwe mumenye uburyo mwagira inama abavandimwe banyu bakareka ibintu byo kubetinga. Umudogo, tuvugishije ukuri, mudugo, we ntabwo wari wabetinga? Yewe, ati ese ngo bimarire iki? Dore sha, Liverpool half time 2. Ehe, uzi ko Wala, ibyo bintu. Wowe. Ehehe, byihorere. Niba turi ibihumbi mirongo ingahe uzaba wasana. Dore reba niba Wabuze ibintu, oya. Reba. Oya, reba. Bavuga ati Icyatsi gusa mu ipari yayo. Murekere, murekere. Twagira ngo mugire inama abavandimwe banyu rero kubetinga, mwe mukanyereka ibyo bintu kumi namwe murabi. Oya, ibyo bintu byihorere. Mu masegonda uri kutubwira ubusa. Ubu nzagenda koko. Nabatumije hano ngo twige ku kibazo cyo kubetinga, tumenye n'uburyo tugikemuramo, none namwe murabikora. Waragose pe. Mudugu, niyo wagira ute sinareka kubetinga. Sogokuruza wanjye yarabetingaga, sogokuru arabetinga, papa arabetinga, mama arabetinga, nanjye ndabetinga, ubundi famille yose turi ababetinga. Ibyo bintu wambwira ngo iki? Dore bakubishyizemo icya gatatu. Ngayibaze sha. Ibaze. Amafaranga ari kuzamuka Oya, mu ibyo masegonda. bintu byihorere. Urazi ikindi? Nakomeje kuba kubitondera mbabwira neza, ariko ndabona ndatumiza indi kazi ikabatwara. Oya, ibyo byari ivu. Kubetinga ni icyaha gihanwa n'amategeko. Iryo tegeko. Umurongo Oya. w'1585. Ibyo Akarongo Oya. kagaramye n'akandi kaberamye n'akandi gahetse akandi, umurongo wawo wa kabiri haravuga ngo kubetinga, ufashwe yabetinze afungwa burundu n'imitungo yose ikajyanwa mu kigo cy'igihugu Njye noneho bazamfunge burundu inshuro ebyiri, njye sinareka kubetinga ibyo bintu. Uretse maze njya kutibumbe nawe. Ugiye kunyurira kandi batangiye no kugenda Oya. inama itari yarangiye. Mureke. Gusa turi dukemuye ikibazo. Ibyo bintu. Byihorere. Cyo kuba umuyobozi ni iki? Oya, ibyo bintu byihorere, ntawabireka. Ibintu n'abajama banjye baraje aho. Yo, banezere wavuga. Mwatiye mudugudu se? Komere cyane, yicara hano amanyuka mudugudu ari Mudugudu. Petit frère se ari? Petit frère ari? Ahantu Sinzi ngo ahantu agera, rero namwe mwananiranye muri ibirara mu mudugudu wanjye. Nta kibazo, nta Ibirara kibazo. biba bisa. Muje mwe mukeneye, nimwicare mbabwire. Dore Ndayafashe shefu. Muzibaho. Oya. We muzibaho ngaho, ndi kubabwira ngo mwaje nari bakeneye, mukaza mukajya muri phone. Kumvikana. Ngo byageze byiza mu dugudu. Dore nari natumijeho Yampaye. abavandimwe banyu, ndavuga ati kambagira inama, kambagira inama bababwire bareke ibintu mwihaye ngo ni amabeti. Oya. Iyi barayishyuye baba, barayishyuye. Oya. Yekoye. Ariko mwibuka ko muri wanjye. Uzi ko ya kipe naguze we yabikoze wakiye? Oya, ni ibyo ngibyo. Bamucakira agasuku. Kumva yino niga ngo ni mudugudu, mudugudu bimeze. Abahinzi. Avuyemo inda ngere nziga yawe. Oya. Ariko Kandi umuyobozi wawe. Ufite ubwana kandi Akoze mudugu. Nta Na n'ubu uri aho utamenya ibintu. Mana yanjye, wamwiza n'imbunda rimwe. Dore, oya, byihorere, reba Liverpool ishyizemo 5, 100,000 ndabifashe. Yewe. Ibyo bintu byihorere wa mugabo we, reba. Yewe, ya sure deal yanjye irafashe nanjye. 500 yacakiye baba. Ariko sha, namwe mwakomeje kuvuga ibyo bintu, nibyo koko muri kuvuga? Kugira ndi kugira 500,000. 500. Sha, nanjye Reba mutumye mudugu, kure. reba. Nanjye Reba. mutumye. Reba aho ngaho, ubundi ni njye bavuze. Nanjye mutumye Ayo kure. mafaranga ni aya nyayo? Oya, ni Kandebe nanjye yapore yanjye, kandebe yapore yanjye. Ubona irahita yabitsinda noneho 2,000,000. Akira mwana. Yewe, wafataga agasuku ye baba we. 2,000,000. Wowe n'uri akanabyo. Ariko mana yanjye. Ah, ariko rwose Reka wowe byihorere. Iki? Ibyo bintu byihorere. Mudugu, nawe tubwire nk'ubu ngubu waba uri waba uri 2,000,000 aba. Byihorere. Nyereka ukuntu nanjye babetinga, ni betingira.